Kuva natangira YouTube business, amafaranga menshi nakoreye na amafaranga yavuye ahandi hantu hatari kuri YouTube. Mugira ngo yavuye hehese, yagiye yava mu bantu bagiye bampereza ibintu byo gukora, bakaba barabonye video yanjye bakambwira bati nadukore ibi bintu, akaba ari abantu bagiye nkora amafaranga menshi. Murakaze neza hano kuri YouTube channel niba uje hano bwa mbere amazina yanjye yitwa Chris aka AIT guy. Uyu munsi rero nifuje kubereka uburyo wundi ushobora kwinjiza bizutse kuri YouTube ariko udakoresheje ama ads. Wese ugira ngo bigenda bite. Uburyo bwa mbere bishoboka kuba wakora ama video ukajya winjiza mu bundi buryo, ushobora gukora ama video izo bita paid promotions cyangwa se tuvuge n'urugero harabonye mbona wenda yafashe campaign runaka ziwenda zitanga internet yarayamamarije sinca kuyivuga kuko ntago banyishiye n'ubundi n'uburi video ariko ushobora kuba nakora video umuntu akamiriza product ye nkaza kuza kuyamamaza muri video tukazavugana wenda kuri views runaka izagira akaba aribwo anyishyura cyangwa se tukavugana kuri views izagira akanyishyura cyangwa se akanyishyura mbere yuko mwamamariza mugenda mubibona kuri babavandimwe bacu baba creators b'abanyarwanda ntago nshaka kubavuga please ntago nabavuga bazabanze bishyure ubundi buryo bwa kabiri rero ni ikintu bita sponsored videos n'uburyo nshobora kuvuga nti wenda ngiye gukora video hano. If the wenda is sponsored by Stack Group, when a Stack Group wenda tuvugiye kuko niyo niho hantu babaduwana bamfashe gukora no ma videos n'impamvu nkunda no kubashyira kuri ukunda kubona nabashyizeho hejuru Stack Group cyangwa se Stack Studio nkaba nayishyira ho ari sponsored kugira ngo mvuge ngo ino video ya sponsorinzwe n'uyu muntu ashobora gusponsoringa mu buryo bw'ibikoresho ntibigugura ujya kwishyura aba bantu bawe cyangwa se ba bantu bagufasha bakakwishyura mu buryo bwa team bagusponsoringa cyangwa se mu kimwe bakagusponsoringa mu buryo bwa product runaka nk'ama company menshi yagiye wenda sponsoringa muri videos zimwe na zimwe nagiye nkora z'icyongereza wenda ntabwo benshi muzizi kuko cyane wanjye ntabwo mwayimenye ariko muzagiye nimurebe neza videos zose n'ama sponsored videos ngiye mfite y'ama company yagiye unsponsoringa kuri videos nkora hanyuma n'uno nanjye nkaba mentioninga muri video ndi gukora ubwo buryo bwa kabiri. Ubundi buryo bwa gatatu rero ni uburyo kibwo ushobora nko kuba wakora ama offers bagenda baguhereza. Offers rero bagenda baguhereza no muri sponsored videos bigiye birimo. Ariko sponsored videos ahantu bitandukanira ho umentioning umuntu ukamentioninga mu buryo bwihariye bwo yagufashije. Ariko muri offers hari igihe umuntu ashobora kuba yaza akanya ati Chris wenda akora kuri product yacu. Arabagiye bampereza ibyo biraka. Akora kuri product yabo bakampereza amadolari kandi ntabwo ashobora kumpereza amadolari munsi y'iry'itanu. Nawe nibatangiye kuka projecting kuko utangiye gukora kuri YouTube, utangiye kugenda ujya outside nyine ukajya hanze abantu bakabona ibintu ukora bakabona ibintu ashobora kuba benefitamo. Hari igihe baguhereza offers zo kuba wagira ibintu bakorera cyangwa se uburyo ushobora kuba pressing akantu kabo wenda kuri muri video zawe kugira ngo kazajye gahora kuba nyine kagaragara mu naza azavuga ati what is this one, what is steak, what is what, nyine bikaba bimeze gutyo. Ubwo ari uburyo bwa gatatu. Ubundi buryo bwa kane rero ushobora gukora icyo bita personal coaching. Personal coaching rero ugendana no kuba wafata niba umuntu aje kukubona kuri YouTube gukora ibintu byiza, hari igihe bisaba yuko nuntu ujya kumwerekera mu buryo buri personal kugira ngo aguhe coaching no mu buryo buri personal cyangwa se mu buryo bwihariye ukazankanya nkwigisha turi kumwe cyangwa se kuri live cyangwa se ahantu nyine twa decide kugira ngo tujye twigira n'ubwo buryo rero nabwo ushobora kubenefitamo amafaranga menshi menshi cyane kurusha ko ayo wakura mu ma ads. Rero kugira ngo ukore zino ubundi buryo bwo kwinjiza kuri YouTube n'ibintu bisaba ubunyangamugayo. Sibyo kuko ntabwo umuntu azakwishyura amafaranga ngo umusikaminga cyangwa se ntumukorere ibintu byiza nk'uko yabigusabye umubwire ko uzakomeza nyine kubona amafaranga. Ushobora kuyabona uyu munsi ukayarya yego nyine agashira, ariko wa muntu nyine waguhaye ibintu ngo umukorere neza ugasanga nyine ntabwo yabikunze pe, usanga nyine yavuze ati uyu muntu namuhaye amafaranga yanjye nyine ugasanga ari kukwicira izina, ugasanga nyine atangiye kugutanya n'abandi bantu wenda bari kuza guhereza amafaranga mu minsi iri imbere. Nagira ngo rero muri aka kanya utangiye gutekereza kabiri, utekereza uti se ubu ni uburyo nakinjiza kuri YouTube, ushobora kwinjiza nyine ukuye mu ma ads, ukuye mu ma sponsored videos, ukuye mu ma offers, ukuye mu ma paid promotions cyangwa se ukayakura muri personal coaching. Nizera ko ino video mwayikunze kandi mwabonye iri interesting, niba wayikunze kanda kuri like kandi niba hari ikintu ushaka kumbaza cyangwa ushaka kunshimira munambwire uti wakoze akantu keza, ujye tujya muri comment ushyireho comment kandi niba uje hano bwa mbere ujye ukanda kuri subscribe cyangwa se ukande kuri sabone mu gifaransa kugira ngo ubutaha video zawe ziza uhite uzibona bitakugoye. Murakoze cyane rero naho ubutaha, ciao ciao, ndabakunda, Imana ibarinde mwese, peace.